Singusobanukiwe ndabaza niki kiri hagati yawe n'abana kuko bavuze ngo papa wanze kutwumva njyewe nta kimwe mfite kirenze kuba mbakunda nta kibi kiri hagati y'abana banjye kandi umenye ko mbakunda ahubwo mvubaze wowe habaye iki cyatumye bagenda wumvise ari izina ryanjye bavuze banditse papa not me wowe wabakoshereje habaye iki wabagize iki ndagusabye ntumbaze ibibazo bidafite umutwe cyangwa amaguru turebere hamwe uburyo twashobora kubona aba bana atari ukumbaza ibibazo bidafite urufatiro vuga ngo abana bari he cyangwa tubakure hehe ariko ntumbaze ibibazo byawe sinzi kunyumva kuko utangiye kumbaza ibibazo bidafite urufatiro singusobanukirwa ha none sugiye ngiye kubashaka Nese ugiye gushaka abantu bakuru ugiye kubashakira hese bari n'abana icyo nzi cyo ntibari bujye mwiyarara cyangwa mu muhanda ndizera ko bari ahantu hatekanye sizi impamvu rero uhangayitse baratekanye wa mugore we ubu wowe ufite ubwenge cyangwa ufitanye ibibazo n'abana urambwira ngo abana banjye ni abantu bakuru ko bashobora kugenda bakagaruka bonyine kandi uzi ko bakiri bato uzi n'isi y'uno munsi abantu bararimbura abana kandi bafata abana ku ngufu kandi bariya ni bato bariya n'abana banjye njyewe uravuga ngo ni abantu bakuru ubwo ufite ubwenge birinjira by'ukuri mu bwenge bwawe ha ubwo uri umubyeyi by'ukuri uri umubyeyi kandi uriteguye kuba umubyeyi w'iyi nzu uravuga ngo abana banjye ni abantu bakuru ayise ntibyinjira ibyo uvuga ntibyinjira mu bwenge bwanjye ntibyinjira mu bwenge na gato umva abana banjye ndabakunda kuruta ikintu cyose icyo ari cyo cyose hano ku isi kandi mushaka kugenda genda wowe bitari abana banjye sinzi ko wanyumvise icyo ushaka kumenya ni aho abana banjye bari kandi niba hari icyo wabakoze ndashaka kumenya ni igiki wakoze cyatumye abana banjye bagenda bariya ni abantu bakuru uri umusazi look at me are you stupid hari icyaguteye ibisazi ha umva go nesha umutwe ndagiye urakanga nde genda sohoka ndagiye wowe nturi umugore uri ingorane gusa genda ndagiye niki se genda wowe uri umusazi wuzuye you are stupid when you are stupid ikizongwe satani mukuru wowe twari ubwo bugoryi bwawe ahandi atari hano ikigoryi none se ndabakura hehe gusa nzabigenza gute ntabari koko
nzakora akazi neza kuko nibi bibazo ubu nzagira icyo ngora kuri ku Imana uri bagiye kunesha umutwe gusa sinzi cyangwa bibereye hano mu nzu bararyamye Sami Amy urano kuzikisa kuberiki wambeshye nakubeshye iki kuberiki wambiye ko abana badari kandi bari mwimbere baryamye you can't be serious I'm serious. Bari mwimbere bararyamye na mbere yuko ninjira mwano nanyuze mu cyumba cyawo nsanga bararyamye kuberiki nakubeshya kubwibyo murazanye sibyo
I'm not kidding. Barahari bararyamye. Ngiye nigeze njyana nawe. Najyanye nawe njyewe. Abana bari hano bararyamye. Nge nagiye ngenyine kandi uzimamvu yatumye ngenda. Nahisemo kugaruka nca mu cyumba cyabo nsanga bararyamye. Sinkunda imikino yawe. Imikino n'abana nayikubujije. Sinshaka imikino. Ndakwinginze. I'm not kidding. Uhirwe. Rero bimeze gutya. Urazi hari ibintu bindi iyo umuntu ahawe gukora ni ngombwa ngo ukurikize kwa kundi uba wabyeretswe. Ibazo n'umunsi n'umunsi w'ikiruhuko none twice dusubiramo bya bindi nyine. Biba bidafututse. Emi, urimo urambabaza. Ngaho ndekura. Ndekura. Ngaho ndekura hari umuntu ukomanga. Bite byawe yambo yambo mama wiriwe neza urakomeye ndakomeye nyiriwe mute neza mama una mutu wakerewe none papa afite ndi mugire mu nzu ha hey iki papa papa afite ndi mama mu nzu Ubona rero icyo nshaka ni ikintu kimwe gusa iyi niyo yatuma twibwe tutaronka amafaranga iyi bisabwa kwigera ku muyobozi mukuru kandi igomba kuba iri mu ikosa na rimwe yes baby hello nyiriwe ni byiza amakuru how are you Bite, byiza byiza, urakomeye wowe cyane. Okay. Bayengiye mu cyumba. Byiza. Riri byo nshaka ni ibi. Ndashaka kwigera ku muyobozi mukuru byihuta cyane. Nka ryari? Yari kenewe iminsi nishize. Uranyumva? Okay. Bivuze ngo kuva kuwa mbere byihuta igende. Mbabarira cyane. Sawa. Aya ni amafaranga mama. Oh. Jya wibuka no gusokoza mwana wanjye. Sawa mama. Rero umva mwana wanjye. Uranyumva? So nubwo yantaye ariko ndacyamukunda. Kandi ndashaka ko dusubirana tubane nka kera. Ndashaka ko njyewe, wowe na papa wawe twongera kubana. Rero umva. Njyewe ndagutumye gukora ibyo uzi wowe ibishoboka byose tubire kwa papa wawe. None se urabona nakora iki mama? Mwana wanjye uri umwana w'umuhungu ntacyo yakunanira kandi ndazi kuri nshakura kandi urabizi rero wowe kora icyo uzi cyose kugira ngo njyewe nsubire kwa papa wawe ndacyamukunda mwana wanjye kandi nifuza kubana nawe tukabana wumvise papa nanjye ni uko rero ukora ibishoboka byose mwana wanjye sawa Emi. Gwino wicari hano. Icara. Emi. Njyewe ndekere gusa tu. Njyewe ndekere. Nzi buri cyose. Ubu mfite ubwenge bushasha aragenda tu. Nibyo aragenda.
ni ngombwa aragenda. Njyewe njyewe iki kinyejana ni ngombwa aragenda. Ariko wowe Hello. Ni byiza. Sawa. Sami. Naam. Vugana na mama wawe. Aro, urakomeye mwana wa. Yambo mama. Bite, urakomeye. Umere ute. Ni byiza tu. Byiza. Ibyo nagutumye byaciyemo. Yego. Rero birashoboka ko ngaruka mu rugo bushya. Nibyo. Okay. Ndagukunda mwana wanjye. Sawa bye. Ndagukunda cyane. Sawa. Papa. Papa, nanyo ndashaka kuvugana na mama wanjye. Nanyo ndashaka kuvugana na mama wanjye. Aha, ngaho. Hello. Ya, ni byiza. Vugana n'umwana wawe hano. Sawa. Hello mama. Urakomeye? Mama, byukuri ndagukumbuye. Mama, nawundi meze nkawe. Bose bose ndabasiga nsigane nawe. Byukuri ndagukumbuye. Uraza kunsura ryari? Sawa. Sawa rero, sawa.
nyuma. Urashaka gukora iki? Bite. Kuko niko bigenda. Habaye iki? Iki washyizemo umunyunga na gutya koko? Urifuza gushika kuki? Umunyu? Washyizemo umunyu mwinshi, washyizemo umunyu mufuka wose. Ibi ni ibiki ukora rero? He? Mba neza wowe ngahorya ijya kuri ibyo byo kurya ntibugeze uryaho ngo wumve ijya kuri ibyo byo kurya ibyo biryo byiza byiza ni byiza mira Kuni ko bigenda eh? Babonye? Ubwiki ugamije ni iki? Urashaka kuzana umunezero cyangwa urashaka kuzana induru muri ino nzu? Kuri ubwo wahisemo kudushyiramo umunyunga n'urucya mu byo kurya kugira ngo tuzanire indwara muri ino nzu, sibyo? Kabone ntuzi guteka. Urashyiramo umunyunga na gutya ufite uruganda hano wowe? Wa mugore. Cyangwa nuko ntarakorongora niyo mpamvu wabikoze ibiryo ntibishoboka ibiryo byonyine ngo bibe bibisi inyama ni mbisi izo mboga nazo ntizisobanutse nta wuzi ibara ryazo nimba ari icyatsi cyangwa ari iki ntibisobanutse umunyu mwinshi wa mugore we haguruke hari ikibazo hano haguruka Ibi ni ibibazo. Ntushobora gukora utya. Nimba ari ku bushake, bijyana iriya. Ufite ibibazo. Ntuzi guteka. Wihangane. Wakigoryo aho bona wakoze isuku eh ndakubaza uko niko ukora isuku eh ndakubaza aho bona ari isuku wakoze aho bona hari isuku wakoze ni imyanda yose mbona urankinisha hari reba iriya myanda yose yitonze eh yora wa mwana nzakubabaza uranyumva nyumva ntusubize uranyumva unamubiyore reba iriya myanda yose biyore byose kandi uvugana nanjye ntukambwire ngo mama nabikoze nyaruka zano mukubuzo kuko kandi wibeshye utinde gira kuba ikigo gikora iyo nkubwiye ikintu ujye ugikora niba nkubwiye gukora isuku jya ubikora neza so ntiyigeze yereka mama wawe njyewe nabyara icyana nkawe kandi ukora isuku neza ningaruka sinsanga ibyo bigo gikora ubikore neza wibeshye ingaruka
we ngwino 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 igira hano wowe ntushobora gukora n'izo udaciye hejuru y'ibirenge byanjye ndabaza wowe ni ngombwa ngo usimbuke banza wicare hasi wa mwana wowe uri muzima wa mwana uteye ute nkuntu urumburire ngaho haguruka uzi agaciro k'uru ruhu ndakubaza uzi agaciro k'uru ruhu kunkoraho nkubabarira nkubabarira iki na so ntari mu rwego rwo kubana nanjye mbana nawe gusa kubera ko abyifuza nawe ugafata ibyo bikonje byawe ukaza kunkoraho urandeba mwiki umunsi umwe wa mwana nzakubabaza wowe kigoryo imyenda batangiye kuyifura ryawe kuva mu gitondo uracyafura imyenda ibiri yonyine winturumburira fura imyenda iyi myenda ibiri niyo ufura amasaha abiri zibaho nawe umva nkubwira ikintu kimwe nguhaye iminota itanu ninjire ngaruka nsanga uyirangije uranyumva wanyumvise hano ubwo ngukunda nzakwica wowe caha nawe tugende haguruka akagoryo gusa urandenganya mama urandenganya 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 mama urandenganya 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 bite narotaga gusa inzozi bwoko ki narotaga gusa ngira njye sindimo n'umuna wawe nari ndimo ndota sinshaka ko mama wawe arongorwa kubera iki azanoteza ibyiza ni uko mama wanjye ari we nanjye sinshaka ko mama wawe arongorwa basi yaguma uyu uri hano ko mbona dukunda atwitayeho adufurira imyenda yacu akadusasira iki gitanda niba ari uko sawa yego sinakubwiye ngo nzanire umuvinyu wanjye Jenny niwe mbwira nagutumye ariko nta gisubizo mbona ntabwo ari ngombwa kuvugana nawe ni ngombwa ariko uba ufite amadayimoni we ko mbona buri uko bukeye haba hari ikibazo uko bukeye hari ibibazo hari iki hari kiriya ku buryo hano nta mahoro na buke umva nkubwire nta madayimoni mfite n'imizimu kubw'izo mpamvu narambiwe narambiwe no kuba mu nzu yawe kuguma he njye narakurongoye ndakubaza narakurongoye kandi niba narakurongoye urashaka iki wanjye ubutane kuko ubutane sinabuguha kuko sindakurongora buri gihe uba witotomba urakaye ntusobanutse ku bwanjye njyewe narakurambiwe ntibikunda ko wowe buri gihe biba nta kigenda nta n'urukundo ruhari kwanza twananiwe no kubana mu mahoro koko njye ntabyo nshoboye ku bwanjye namwe mu nyumve iyo ngadira na mama wanyu sinshaka kubabona hano mwanyumvise musubireyo hariya nawe ureshe iki hagarara ahangaha neza nkubona murakora murashaka iki turashaka kutwumva mbumve mu biki namaze kubabwira ko mbatwara nyuma atari ubu oya si kuri biriya papa ndabasaba utwumve sami ko mbona udashaka kumva
nyuma ndabatwara. Nti mwamaze kumusaba sinabumvise. Sikuri ibyo. N'ikindi kintu turagusaba ngo twumve. Nicare hari. Mbaye iminota 5 yonyine. Papa. Yeah, nzase bijya biba. Nitwege twa twabikoze. Ibintu ki? Ya ngo ushira umunyu mwinshi mu biryo ushira ngo ushira isosa mu mazi ushira igishishwa cy'umuneke Urabizi ko ntumva ibyo uvuga wowe urazi ko ntakumva nimba byakoraniye kuvuga soka Wanyumvise Uravuga iki Subiramwo Ushira isosa mu mazi Ushira igishishwa cy'umuneke tekereza ko turi mu rugendo rurerure cyane rw'urukundo nuko rutyo ndagusabye inturire ndakwinginze mama turagusaba tubabarire ndagusabye imbabare mu mwanya wabo aba n'abana kandi basobanukiye ibyo bakoze kandi batuye ko ibyo bakoraga ari amakosa manini ikintu cyendaga kudutandukanya no gutuma tutabana hamwe kubw'ibyo ndasaba ngo mfate uyu mwanya nsaba imbabazi mu mwanya wabo kuko aba ni abana banjye kandi nk'uko twavuganye mbere ko abana banjye ari abana bawe babivuze uno munsi ku mugaragaro bagukunda bagukeneye ndabizi ubu basobanukiwe ikintu runaka ko ibyo bakoraga ari bibi cyane yego bashyize mu ngorane ubuzima bwacu urukundo rwacu
Eugene. Wowe uri mama w'abana bana.